dufite umutumirwa muri studio naye wasanga nabizihore kwereka indirimbo yencha ni indirimbo navuga ko irimo gukundwa n'abantu benshi akaba ari umuhanzi n'umurutaje udusondeka yakuriye mu bijyanye na career itsinda rya TNP baza gutandukana hatangira gukora ku giti cye yitwa Pasi Kizito ari kumwe natwe muri Sale Choice Live yo kuri uyu mugoroba Pasi uraoneza urakoresha mikro yes, yes. Now man. Yeah, wambaye neza kabisa. Urakoze cyane. Urabona kuri icyamamare. Uyu muhungu arava. Twigeze guhurira ahantu muri shop arimo gushaka imyenda yo kwambara. Mumbabarire kubivuga n'umwe mu basore bitwara igihe kinini kugira ngo abone ikintu ari bwambare. Kubyo yabakurusha se? Igihe kinini? Pasi mwarahuriye koko. Ndu umwana cyane. Pasi mwarahuriye koko. Twarahuriye. Ari wowe nawe ninde bitwara igihe kinini kubona imyenda yo kwambara? Ni njyewe. Bro, sha Peter, ni bari jada kuwa wari. Unu muga watu raje na basa havi raga shida. Ariko na hapa na wewe na ije amara mu. Aza ni binu vizi. Output tu raibu. Outcome raibu na kavizi. Wawe, utinda muga tana magofu. Ninda mu vinyama. Tura magofu. Mifupa mu. Wamba eneza bro. Merci na mi mwamba eneza. Ni binu kushushanya. Bro, wakuna ya mabara wa ya janishi. No, no, of course, riwa la jani na yo favorite kara ya anje. Erikata. Kaji. Kabis, bina mabara chocolate and some things. Thanks, Kabis. Favorite colors zanje. Mabayeza Kabis, atawo n'umweru. Nakagufira ukameze neza cyane. Mabayeza. Kipa, kipa, kipa. Ntabwo abura gusa neza wasohoye. Kipa, kipa. Wabuga ni ibiheri byo mu maso. Wasohoye. Ubona stress bufite ubumeze neza. Iyo wasohoye. Oya nkunda sport ngiye. Mba meze gutya. Nkunda ga sport buriya. Nabyo ko numva ngo ni sport. Gusohora indirimbo ngo gusohora mba numva ngo birabyo ngo babizicyo yakora. Buriya reka nkubwire. Ngo indirimbo party ryoha mu ndirimbo no kwicreatinga muri studio kayibona. Ibiryo ibindi byose birananije. Ubu ni stress. Nyuma promo gusharinga kugira ma interview strategy ebane. Niyo mpamvu usigaye ubona umuhanzi udafite TM kabisa abafite akazi katoroshye. Nta gihe kigera ukumva ugiye ku giving up kareba amafaranga imbaraga ubwenge washoye ku ndirimbo ukabona biranagusaba no kugira ngo abantu bayumve urashoramo ibindi. Sometimes nyine njyewe ntekereza impamvu nabitangiye nicyo kijya gituma na giving up. So hari abantu bashobora kuza atari passion yakavuga ati ah ibintu biri kungora ariko hano niho numva. Ha handi wumva ati safe place yawe ni muri music so niyo safe place yanje niho escape place yanje niho mungira ibibazo so niho hantu bavuga raison de vivre ya urumva mu gifaransa nicyo kintu gituma mbaho nk'abapasi urumva so umugabo yadafite icyo kintu usanga rero yirukanka mu bintu byinshi yego ya kandi bidafite umumaro so ngiye rero na fandinze imbaraga zanje ibintu byose byanje bikunda music niho rero studio na hantu heza ariko nyine niyo mpamvu mubyi ati studio ni part nziza kubera mba ndi gucreatinga emotions zanje nshaka uko nzasangiza abandi ariko nyuma yaho ntekereza niyo mpamvu abahanzi basigaye bafite ama team nyuma yaho aba ari ikintu ugomba guha team ikirukanze ye kubona tutarajyana kure irimo irangenda mu bwonko indi imeze neza cyane kufuza hano hari mu ari nka kabande kari kuyitsibagura bagahita bagakubira hari ko base itabaho bro imeze neza cyane shout out kuri element element kabisa element element ni wacuranze mu base eh njya mubwira yakoresha keyboard ariko ya keyboard ariko element buriya njya mubaza ese base zawe zikura he ya akagusubiza ngo iki akagusubiza ngo iki arambya ngo ni ikintu nawe yitondeye mu gihe ukuntu yakuze yumva music yakundaga base cyane so urumva rero byahise bihura nawe ya na experiment we wamukuye he ko nyarumva ngo yanze akazi oya wende sibye amafoto yasibye gusa se akazi gute nabe yakwanga akazi ni gute se umuntu yakwanga ikintu cyatumye abu ari we yego yakwanga akazi nyende ndamubona banza approach ziba zitandukanye ashobora kuba afite standard abandi batashobora ku affording so ngiye rero ni inshuti yanjye turahuza icyo ambiye ndacyumva nka cyubaha nange icyo mubyiye aracyumva akacyuba ese uwo mugani ko yasibye post kwa indirimbo zayaga zisohoka ko ya postingaga ubu ntabwo yagupostinge ibyo muraza kumiwe umwe irimbo ni yawe ariko reka mbire ntabwo yagupostinge reka mbire irimbo ni yawe wabireba yagupostinge cyane yagupostinge oya nagara posting buriya na ari izindi gahunda afite
Sabi nuko wa mugani ko birimo kuzamo nibindi bihombo. Sipa kugira se. Ariko wenda tutaragenda kuri. Ariko wa yabikusobanura byumva nta kibazo bifite. Ngiye nta kibazo. Nta kibazo kabisa. Anytime araza kwiposting. Ari buyishireho. Kandi ashire imiziki isi muri gospel. Ibyo byo ntago mbizi zo ni gahuda. Oya yarakijijwe. Gutes. Ni wa mubashije se yakijijwe. Wagaga masaka n'amasakaramentu. Undi element nakijijwe ubusanzwe. Nakijijwe. Najugumira yiko zakijijwe. Ariko arayipostinze jugumira. Yaratarakizwa. Ngiye ahubwo niyo numva uturirimbo twemba numva ari utu gospel tw'urukundo. Eh. Rero biriya ni igihuha byo kuvuga ngo arakingwa yagiye muri gospel. Ma. Gospel abantu bitira gospel ni no ziriya ndirimbo ziramye imana n'umuhanzi wese yazikora. Rero sinzi impamvu bavuga ngo abahanzi wenda watandukanye umuhanzi bitewe n'imyitwarire ye. N'uburyo aririmba sometimes wenda abantu baririmba ibishego. Urumva uwo naba secular ariko ari umuntu udatandukira ugendera mu ndangagaciro mu kwandika kandi na element mbona abikora. Ya niyo mpamvu bavuze ngo Medi yagiye muri gospel ariko Medi nawe still usibye wenda indirimbo yitwa one more night sinibuka niyo numvaga harimo akantu ko gutereta cyane ariko Medi nawe yaririmbaga indirimbo wumva zifite message nziza harya indirimbo ngo how far can you go yitwa ngo iki all night all night wenda twese tunakomeza tutabanje kuko ari kintu ashaka kubanza kukubaza mu minsi ishize twakiriye Sky oya twakire Sky 2 atubwira yuko ngo harano mwahuriye bagiye gukorera operation byari byo oya Sky 2 yagiye ahubwo ahantu navuye bankoreye operation mbere ye yabazwe mu maso nanuzawe no gukorera operation y'amaso abiri yose ya amaso abiri umeze neza so ya umeze fresh uramuri neza turebewa umeze fresh eh bararenze bari abantu eh Boya rafiki cyose birahenda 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 ukabambara ho rinete oya none se wageze ngo pass ni nkawe baba tipe bashira amapare akagerega neze birahenda ariko apare no urwayi ubanza apare basenye bazitanga ku murenge we apare no urwayi uburwayi ariko we yarakize kandi ngo ukize ngo hari iki ngo arayirata ariko hari ahantu iyo bakubaza birababaza cyane ni ibintu bibabaza iyo ugeze kuri iyo level niyo mpamvu abantu bagakwiye kwipimisha amaso iyo watangiye kubabara cyangwa utareba neza kuko iyo byageze kure operation bankoreye yitwa cross linking urumva warumeze ute ngo numve ko bitavuga cross linking ni igihe imboni yawe biri kugenda ipfa kandi barabwiye ngo niyo mpamvu ntabwo ufite ikibazo cyo kubona ushobora kuba n'imumyi utinze kugera kwa muganga kandi impumyi niyo ushobora guhuma amaso neza n'uzongeye kurese so rero ngiye nagize imana ngiyayo bitaraba too much rero iyo operation yitwa bakora ya cross linking bahagarika imboni yawe kugira ngo itongera gupfa nubundi bisanzwe ipfuye ariko bakayihagarikira aho yari igeze ubwo ngubwo nubwo ngo aho yari igeze itihagarara aho ngaho so gakomeza ugafata wowe warufite ibihememenyetso warumeze gute kugira ngo nabantu badukurikire nagira ngo narasanga nda wowe ntabwo ufite ikibazo cyo kureba nawe ufite ikibazo cyo kumva nabi uzaje muri ikibazo rega cy'abantu bambwira nabi urumuri rwinshi rurakwangiza no gusoma ibintu biri kure cyane Zina numero za telefone wazisoma Sunday Trace Live 07 4 5 4 5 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
ariko ariko akundi wa mugano utasubiza n'umukobwa ibuye amaho gusenya ariko eh amaho kabisa eh imana ishimwe ko byagenze neza kabisa ubu rero murimo murakora morogoro moro ibintu byose ni rororo so nyine dutayito duto ya turabikora nkajugumira akantu gato aho nabonye ko ari soro na neri ngabona gadi bakoze ikirekire niba ariko nabari be hari ikitwa ngwiki yari moromita ngamoromita niba yakoze remix y'indirimbo yawe moro bafashe termometer na moro baramoromita ubundi na element arabikunda gukora uturirimbo dufite amatayito yihariye ya mbanza nakora aka innovation ke mu gushaka amagambo gatushaka kantu gatoya yeah so
byorohera n'umuntu kujya kwishaka. Tekereza aho nkuri nk'umuntu wese uri kujya golo. Uziko pasi. Ya ndirimbo ye yitwa kibazo ntabangugire. Ntabyo mvuga. Bagujya wiha. Ya ndirimbo ye yitwa moro. Ese ni iki? Kwirebera. Kwirebera. Ukari umugome. Kirebera gute? Uyu. Imungu ko ari umugome. Ni bad man. Ntabyese byumva. Ishe ni ibintu yakoreye imitsi. Reka nkatera hiji. Dore ubasigaye ngo ari muri depression gusa ngo arwara ibintu ngo byo kwanga imvura. Ariko buriya gushagarira bwa wewe na orifice ni gati. Byaje kugenda bi. Ngo musize ibintu uza zayo maso. Wimvuri mutero. Ngo nabonye title banditse niba ari kuri The Choice. Ngo ibiryohera abahinzi ngo bikure umutima biramuhabi. Urabona ko abahinzi imvura iguye baba bari muri celebration. We biramuhabi umutima. Ngo ziriya ndwara wamusizemo nako arwara n'ibwoko. Ninde se muri kuvuga? Ntabwo nanditse. Vanessa se. Umushuti wanjye. Akaba abaye umushuti se gusa. Ni umushuti kandi. Gusa. Nagaho tubwire ntacyo. Nuza. Uwa mugani ugari nicyo turazimenye indwara sigaragara. Gita gutera. Ntabwo nibuka neza. Yari asanzwe abirwara se no muri kigage cyamutandukanye nibwo yabirwaye. Kuba umu bipolar. Ubu bipolar nyine ni no guswitchinga. Wari utuntu uzerega buriya insinga ngo ziba zakoranyeho. Ubwo rero nashobora kukugurukana ku bantu undi muntu. Ni ugushyiraho twari zo rantere. Nakanye wese ndatewe. Nakanye wese ni yarwa. Ariko ikintu ntazi niba bagihuriye uratubwira. Bavuga ko abantu baba bipolar baba bari genius. Yeah, baba bari genius. Baba bari creative cyane. Nawe nuko. Harakantu gacyakunaga kukubwira uti uyu munsi. Ngo pororo popo popo. Kuba genius creative. Kidogo. Niba mvuze ngo nta kigera, niba mvuze ngo ni hano gusa. Imana ni iy'abandi bana Pete. Imana ni iy'abandi bana Pete. Pasi buriya Imana ni iya Pasi kabisa. Imana reba wasohoye indirimbo. Reba bipolar byagenze neza birarangira uri komereza. Insinga zisa zikonyashije. Kera insinga z'umuriro zabaga mu butaka. Umuhinzi yarahingaga akaba kubisa isuku mu rusinga. Umuriro ukaba urabuze muri karitsiye. Ariko buriya mubona n'iterambere ritagenda rizana izindi ndwara tutari tuzi kera. Nibyabo cyangwa zikaba zari ziriho ariko tutazizi. Ariko se wowe wereka ngo ubaze ubundi wowe wafata nk'ikintu cyagombaga gukorwa n'ikirenge ukagikoresha ururimi bikagusiga amahoro. Bikagusiga amahoro. Bari ubwiza ukuri pasi. Hano mbega ibindi mukuntu zisigaye zarabonye akazi. Wabona amahoro. Ariko indirimbo bayikubise ishusho koko. Indirimbo. Basa dutamerega nuko nawe abigenza gake. N'ubu icyo kibazo ndashaka kugikemura. Gikemure bro. Ndashaka kugikemura. Kuki utakopera ku bandi bana ngo ugire nko kuri yago. Akadutamo bu yago. Ututemo kabisa non-stop. Uziko ari verse naririmbyemo ya gusa. Yes. Ari indirimbo izaza vuba. Itarasoka. Remix ya. Wamuvuze hiki? Navuze ko nanjye noneho nashaka guhagarika. Nangize ngo wavuze ko impamvu udacika intege ariko ntazugire. Shout out kuri yago nyamara. Yago ni umukozi cyane. Zuma duoka man. Afite n'akaririmbo kagiye gusohoka kitwa Amashagaga. Amashagaga. Ni umuha duoka ariko. Aho ngiye mba nibaza uhaye nyine haza abantu barwanya umuntu ari mu bintu ashaka akunda. Baramurwanya se? Oh yeah, sometimes mba mbona nyine amatwite mu uhiye. Ni wewe nyine se Peter we niba wabaye. Usanga ari nanjye wihereye nkakandika cyangwa ariko nanjye mfite account yitwa. Cyangwa ni ugutwika bishya. Oya, aba ari ibintu byinshi wowe ntukagira. Ntabwo byoroshye. Byiyorera. Nyamara abantu bagakunda. Wowe komeza ubateze izo ndwara zo mu bwonko gusa. Buriya hari nk'indirimbo yagukunda kurusha izindi. Oya kurusha izindi nyine arazikunda no kurusha izindi rata ni fresh hari n'indi irimo abantu wowe ukunda iyihe nawe nkubaze nuza na nuza ni nziza iriya element yamukoreye suwejo ni bon kabisa suwejo ni indirimbo iri dope roro popo popo jeza kidogo iyo ndirimbo urayizi ndayizi cyane ese buriya goro ubuvuga iki
Golo ni dance nyine ni kwa kundi wa anima muri chorus kabyira ne ya. Somebody make some noise. Ah sarabyina? Eh nagari nge uri ya ari na babyini. Eh ko mujya gusa? Ya. Ari na babyini kabisa. No witwa Aristote numu baby witwa Jamila. Na ababyinyi bari professional kabisa. Ikina bakundiye. Ba urabona yuko babyina ibintu bitandukanye. Nago babyina dance imwe babyina ni ibintu biri classic. Ese bira bintu rya mutipe yabyinye buri ntwabibyina. Nahise mbona ko video za passing ngomba kujya nzitegereza cyane. Reka ndongerende. Ogerore. Ese buri ya passing bira bintu rya muhungu yabyinye we ntago yabibyina. Eh? Nabibyina ariko bisaba practice. Ari ku yaririmba akagira gutaka. Ariko nta mukiri ubyina nabi. Niyo yabibyina nabi se twabibona. Yanokuvunagura. Ariko ni fresh. Ari indirimbo zanjye bazahambona nanye ndi kubyina kabisa. Kuko ni ibintu na mbere yuko na no muri TNP njyamo ari dance ari group de dance nari ndi mu twa East Coast. Ya so twigize no gutwara concours de danse ari kuri Petit Stade kandi nari ndi mu ba choreographer babo ya so ni ndo ikoze video ni B8 amita B8 ah ya bireke nawe kubyina nawe yarabiretse eh nawe yarabiretse asige ikorera video bireke kabisa kubyina B8 wa kubyina wabonye na agashinga karimo ayenze kunabonaga wikaraga neza muri video nawe ameze nabi cyangwa barakubwe bati niyo ndeye uravunagurika bimere gute ariko nyamara na DJ Pius abyina atabyina oya Pius arabyina aravunika eh haragaha kubunika uwo kwamugarira ya rumugani w'amasikayi ruvuga ngo mutaka cha uvunguni charita inami gaho rero inami kabisa ngushaka ibyo hasirazi mayuname ngubwo ngo yuname ngo n'urugero rwiza rwabo bagabo nabundi se shawo abantu sindiri murabona bari kuyakira gute so far so good ndashimira abanyarwanda bose ndi kubona feedback ni nziza kabisa buri muntu wese igezeho ari kuyakira neza so na ako kabazo ari wambajije ko gutinda niko bagarutseho sometimes abafite ubwoba ko ngiye nanone ariko ubu ndahari kabisa urahari ya ubu ndahari shapasi komeza duteme indirimbo yo ni nziza utuye n'izindi nyinshi kabisa utuye n'izindi nyinshi kabisa ndumva ari ibyo ni ibitwasoza ni ibyo umuntu wari wanditse ngo tukubaze kuri Vanessa Raisa tukabugukoreye eh babibajije turekibi ati ntaje ndimutamubaje kuri YouTube buriya babare Edgar eh Kagame umushuti kabisa meze neza indwara sizabona umuti amashanyarazi uraya kumotanya uraya trokmo kandi buriya ngo banza ari ibintu babana nabyo tu yewe yewe data we Edgar Kagame ati cyaze agende mu majabout Vanessa Raisa so ubwo ndumva waha abantu message ya nyuma cyane cyane kuri indirimbo kugira ngo tunayisigemo bayumve reka mbanze mbashimire Peter na Babu ni Sibo akazi mukora kugira ngo muteze umuziki wacu imbere ni akazi gakomeye ndashimira Isibo team yose ya Isibo ya nabonye entertainment barayihaye imbaraga kandi ni ibintu tuba dukeneye nk'abahanzi hub of content ya kabisa turabashimira cyane nanjye ndabashimira cyane so ndashishikariza abakunzi b'umuziki wanjye ko bazajya bakurikirana ibihangano byanjye ku ma platform yanjye yose ncururizaho muziki yose nkoresha Pasi Kizito ari kuri Audio Max Spotify Apple Music za TikTok ari hose wasanga indirimbo Golo yagezeho umuntu wese wafashe umwanya wagafata ga challenge aka ntaginga aga commenting aga sharing imana mu mugisha bakomeze bayisangiza abantu indirimbo n'inshyashya ya ibyo iyo tubonye uko mwahaye agaciro ibyo twakoze bidutera imbaraga zo gukora ibindi so du supporting umuziki wacu kuko music nyarwanda muri East Africa ngiye numva music cyane iri muri music ziri kugenda zigira kalite ya kabisa shout out ku bantu bose kabisa bari contributing muri East Africa
muri staff tufite aga sound kameze neza oya sina sound gusa umva ibintu abanyarwanda ba creating melodies bakora level amanota bakoresha level biriho mani ni buriya ahantu tugikompeta mu gato ni muri Tanzania nabo kandi ikintu gifatika bafite ni umubare w'abaturage bawo n'uburyo bakunda ibintu byabo nakantu haruko ni piano baryinjira rikabakundira nicyo bafite aba producer bakora ama piano ariko batari na benshi ngira ngo ni stukizi nabandi nkabanga ubona ko bikirimo kuza of course bagize na niyo bahati nayo mahirwe yo kuba bafite no artist turi international uriye hari umuzi kwa heka n'uruganda cyane cyane twebwe rero akenshi duhora dutangira mediaje ngo yabivuyemo element wirongoreye ariko si melody yaje amabaro waramukurikira buri munsi yo kumusaba indezo nindu ndi inyuma gusa ikiza nka gutya yo sound iri gukura n'izi platforms ikaya usanga indirimbo yitangiye kuba big nago bayihagarika ni kuriya twinjira muri market so biba bisaba rero guswitchinga ukabaririmba nakandi kajambo abantu bakumva nk'agaswahili igifaransa kugira ngo bisanishe n'isoko so nabyo ni ibintu byiza kuko sometimes yuvuze ikinyarwanda n'icyongereza ukavangamo n'agaswahili umuganda arayumva umutanzania arayumva umunyakenya gusa sound yacu iri gukura shimira n'aba producer uburyo bari ku gukora akazi gakomeye kugira ngo sound yacu ibe big so ni gutya industry kura so nta kindi dusaba durasaba abakunzi b'ibihangano byacu babisunike so munamanuka ariko murenge igihugu jewe ndakubwira nk'umuntu wabibonye dufite ikibazo cy'uko hano mukora n'ama hits ahantu yageze banyira babayo bakabashaka bakababura nibahagere mumanuke mu facing zo industry mugiye mugire gute cyane cyane nk'ibugande buriya bakunda umuntu babona niyo mpamvu n'aba artist ba usanga ntibaryama n'injoro yubageramo niyo mpamvu usanga social media zabo zitari developed bo babirivingi ni meeting people physically utwo tubari baba turimo mu interviews barakora hehe bitaramo barazenguruka ugasanga niwe muntu uri trend cyane so the fact yuko umuntu ashobora gukora hano Ubugande bakazamushaka bakamubura Kenya bakamushaka bakamura atagera ingere nabyo biba ari ikibazo agahana profit yo hitagoro n'abanzi babo bagakorana bafatika sure kandi gufatanya bituma ibintu bikura ama collab ya ndi kubitekerezaho kuzagerageza abahanzi bo hanze urabizi bisaba nanone ko yumva sound yawe kugira ngo ayi feeling buriyo hajemo connection yumve yuko na ya sharing hari collabs nyinshi twagiye tubona mbere umuhanzi akayiguha collab ariko ntabe proud yo kwisharing twagiye tubona ingero nyinshi muri past so ubu rero ni ukumakinga sure yuko umuhanzi ari mu ndirimbo nawe akayigirye hose ku ma social platform nawe akaba proud y'icyo kintu so nicyo kintu umuntu aba agomba gukora ariko so far so good kabisa industry yacu ndashimira abahanzi bose bari gukora n'aba producer namwe mwese turi gukora ni ibintu byiza kandi nka gutya tuba dufasha n'abari kuzamuka tubahe n'imbaraga nabo bazamuke fresh so kandi kantu ndashimira buri muntu wese wagize uruhare kuri iyi ndirimbo kugira ngo igera ndashimira B8 wakoze video ndashimira Element wakoze audio $10 twafatanyije kuyandika na Element ndashimira ama background voices Calvin Banda na Kevin Kade baririmbye amajwi yo hasi ndashimira ababyeyi banjye ndashimira famiye yanjye muri rusange cabanza utazakora ubukwe kuko numva abantu bose bashimiye ndabashimiye mani kipita wese wowe nawe urabiza aka kazi kacu kugira ngo ikikorwa nk'iki kigeraho kigeze ntabwo biba byoroshye niyo mpamvu dore ubu ngubu kuva nasohora jugumira sinkutuzi ibintu byose byancize ariko at least nawe feedback ni nziza si byo yari igihe ukora ikintu abantu ntibanagiha agaciro so rero babu ngo ntago ayemera ni gutya sininde utemera ari uwese shagwa yimarira iki ngo uyimarira iki
hari umukobwa abonye hari umuhungu abonye Kate bashabe aravuga ngo uriya ntabwiza bwe ndabubwira ni nubundi se munyamaguru none nyine ni kwakunda ureba ureba nk'ibinyembuka unani kuruka uvuga uti aka nigendere nundi nibitumwe bitari bitumwe arabigira cyo wabikoraho nubundi yeah so niyo mpamvu mba ngomba gushima ndu umuntu uri grateful cyane yeah iyo abantu bankoreye ikintu kiza mba grateful so abantu bumve yuko kabisa mu mutima wanjye ubafitemo ngo nimba uri grateful ntunarira njye ntabwo nkunda kurira nicyo kibazo ahubwo buriya kurira ntabwo umuntu utarira aba ari weak buriya baba ntabwo umuntu utarira aba ari weak aba ari weak yeah umubwira aba ari strong oya urira aba ari strong umuntu utarira aba ari weak buriya marira ni fresh cyane buriya Ben ubwo ntiyaba ari stronger than before yeah si Ben ari strong kabisa umuntu nyine uwo emotions zawe zibasha Bundi week rero ko nge sinjandira. Nange ndi weakness ahubwo. Ya abantu babazi yuko yakurira ni saa sometimes biraruhu. Ariko ndibutse nararize kuri anniversary yanjye. Arize he wa cyane mu kiganiro. Urira wowe guzi ko uri amara y'imbogo. Ndege akanzani hano. Arira y'imbogo. Se ko nana kanu wampembye nk'umuntu bigize muri. Se wowe waguze itike. Ariko ni njye wamuzanye. Kandi nabonye namakuru ejo bundi avuga yuko mujya mugira. Mujya muvugana. Utaza ko Banyarwanda banyarwanda kazi ikiganiro Sunday Choice Live na hatukirangiriye tugeze kuri ubu bajya bagira nakoze cyane kubana natwe bari badukurikiye kuri YouTube channel yacu The Choice Live bay sharing imibare yongereza amuka ya na bari kuri Instagram n'ahandi kuri platforms dukoresha zose turabashimiye cyane abatumirwa bagiciyemo barimo na Pasikizito dusozanyije mukomeze kugenda kureba indirimbo yitwa Golo kuri YouTube channel ye tuzasubira ubutaha mwibuke no kujya kwifotoza amafoto muri DD Studio yo nakagaruka ubwo noneho twizere ko mutaraza kujya mu buri biganiro byacu 24/7 ladies and gentlemen Phil Peter Babu ekipe technique yadufashije kubageza iki kiganiro tuzasubira ubutaha